muri irushanwa ryiswe Hanga Pitch Fest 2021 umushinga wa Cyuzuzo Diane ujyanye no gukora ibihangano bigezweho biri mu ishusho y'ibikoresho biranga amateka by'umuco nyarwanda niwe wahize indi mishinga maze yegukana igihembo cy'ibihumbi 50 by'amadolari ya Amerika ni ukuvuga miliyoni 50 manyarwanda naho umushinga waje ku mwanya wa kabiri ni uwa Leandreberwa washinze Second Life Storage ihembwa ibihumbi 20 by'amadolari ya Amerika avuga ko umushinga we wongera guha ubuzima batari zapfuye zigakora kuko akenshi zijugunywa zigifite nibura ubushobozi bwo gukora bugera kuri 70%. Ku mwanya wa gatatu haje Norman Mugisha washinze Free Farmers Market ihuza abacuruzi n'abaguzi bakaba yahembwa ibihumbi 25 by'amadolari ya Amerika. Ni sosiyete nshya igamije gufasha abahinzi kubona isoko ry'umusaruro wabo. Naho ku mwanya wa kane haje Yusuf Ntwari washinze BAG Innovation nawe akaba yahembwa ibihumbi 25 by'amadolari ya Amerika. Ni umushinga ugamije gufasha abanyeshuri biga kaminuza kugira ubumenyi bukenewe ku isoko ry'umurimo no gufasha abashoramari kubona abakozi bifuza kuko bije ibisabwa. Ku mwanya wa gatanu haje Karisimbi Tech Solutions. Karisimbi Technology yifuza ko amavuriro yajya abika amakuru y'abarwayi mu buryo bw'ikoranabuhanga binyuze muri programu ishyirwa muri mudasobwa zo mu bitaro ku buryo zizajya zihuza amakuru. Cyuzuzo Diane wabaye uwa mbere avuga ko iyi ntsinzi ayikesha ubuyobozi bwiza bw'igihugu. Bisobanuye byinshi ku muryango wanjye barishimye cyane kandi nanjye nuko ndishimye cyane. Kubw'umwihariko njyewe kuba iruhande rwa His Excellence ni ubwa mbere mbaye hagati yanjye nawe arimo akanya gato bigeze aha n'amateka nzabwira umuryango wanjye nzabwira abazankomokaho aya mafaranga ngiye kuyabyaza umusaruro ngure amamashini azamfasha gukwirakwiza ndetse no guhanga ibindi bishya bijyanye n'umuco. Perezida wa Repubulika Paul KAGAME mu ijambo yagejeje kubitabiriye uyu muhango yashimiye abafatanya ibikorwa ndetse n'urubyiruko rwitabiriye irushanwa. I join you in recognizing the five startups that have... Nifatanyije namwe mu kwishimira aba batanu batsinze irushanwa muri iki gikorwa kibayeho ku nshuro ya mbere. Ibi ni ibintu byiza cyane bihebuje kandi ni igitekerezo cyiza ndetse ndashimira inzego zose zabigizemo uruhare n'urubyiruko ubwarwo rwirije umunsi wose hano rwiga ibijyanye no kwiyemeza imirimo ndetse no guhanga udushya. Nk'uko maze kubivuga, iyi ni intangiriro, byinshi bizakorwa kandi byinshi bizagerwaho. Is going to be done and more is going to be achieved as we go forward. Umukuru w'igihugu kandi yavuga ko ikoranabuhanga no guhanga udushya ari ryo pfundo ry'impinduka z'iterambere mu Rwanda. Technology and innovation are driving Rwanda's transformation. Ikoranabuhanga no guhanga udushya ni ibintu by'ingenzi mu mpinduka zikomeje kuba mu Rwanda. Nta nubwo bihagije. Niyo mpamvu njye nifuza byinshi kurushaho nk'ibi. Kubera ko iyo ushaka guteza imbere ubukungu bushingiye ku bumenyi kandi ari nabyo by'ingenzi ndetse binaboneka n'ahandi ku isi aho wajya hose, akenshi usanga bishingira ku buryo witeguye kubyinjiramo. Itandukaniro nyine ni uburyo ubyitaho n'ibyo ushoramo. The difference will be made by how you focus on it. You invest in it. Iri rikaba ari irushanwa ryabaye ku nshuro ya mbere rigamije gufasha urubyiruko rufite imishinga igamije kuzana impinduka mu baturage n'iterambere ry'igihugu hakoreshejwe ikoranabuhanga no guhanga udushya. Silvanus Karemera, Televiziyo Rwanda, i Kigali.